Navuze ko Mokoto habaye amarorerwa akomeye ariko bisaba ko yawe utuyasobanure en particulier tutavanze na gahunda z'uyu munsi by'impunzi nubwo nabyo byarebaga impunzi kuko ari massacre zabaye nyinshi mu kara karere muri Bwito, Masisi, Walikale. Nagira ngo ni mu bushobozi muzabona muzadutumira kugira ngo dusobanure noneho ukuntu byagenze qui étaient les acteurs principaux et les acteurs moraux kugira abantu bamenye n'igihe hazaba ibibazo bya réconciliation abantu bazajya bamenya ukuntu réconciliation abantu batinya kuvuga amarorerwa yabaye kandi guhisha amarorerwa nibyo bikomeza gutuma conflit zikomeza gututumba aussi. Je pense que ça sera très important mu makuru ahari na documentation zabaye z'amorganisation ya droits humains n'amankete yakozwe kugira ngo biriya bintu bisobanuke bijye ahagaragara abantu bamenye qui a fait quoi qui est qui. Je pense bien à Mouissana Mitima, nous les démons qui sont endormis. Muranyumva? Yes, turakumva neza. Turakumva neza. Yes. Yes. Ni cy'abanyamulenge navuze te banyamulenge sont des Congolais sinzi aho mwabikurikiye. Abaperezida bose bayoboye kiriya gihugu bavuze ko ari abakongomani ari uwahaguruka mu gitondo akaba ngo si abakongomani wumva abafite indi agenda kace il faut kumwirukana umuntu ushobora kuzana gahunda nk'iyo ngiyo ntabwo aba afite imigambi myiza. Ikibazo Tshisekedi cya yaravuze Master P waba ukibuka? Ikibazo cya Master P yabajije yavuze iki livre d'histoire macro yavuze si je me rappelle bien Yes. icyo iyo livre d'histoire macro yavuze yarashatse n'ibi nababwiye donc kwerekana ko leta yo kuva ku bwa Kasavubu ugaca kuri Mobutu ukajya kwa Laurent Désiré Kabila ukajya kwa Kabila Joseph ugafata na Tshisekedi ahagejeje ubu ngubu ni ukwerekana ko bose bagiye mu kirenge kimwe cyo kuzana umutekano muke mu karere ka Est kugira ngo balegitime imiyoborere mibi yabo ko naberetse Mobutu muri 89 bimunaniye nibwo yazanye ra conflit yo muri Est aramilitariza azana operation Bata operation Kimia operation Maheruti bya nimwo bose babona amafaranga iyo livre d'histoire bavuga ati mushaka ko dufungura imbunda aho mugura turazizi aho mwaziguze nicyo mwaziguriye nibyo mwabeshye mwaguze imbunda ntazo mwaguze nunu koneso nibyo yarashatse kumubwira kuya muzana amacakubiri a lest kugira ngo nyuma y'amaraso ari kuva mwebwe mukomeze ku butegetsi bwanyu mubona amafaranga tuve ko nuve twerekane noneho amanyanga mwakoze nibyo yarashatse kumubwira amubwira ati ibibazo bya hariya mwananiwe kubikemura ya de deseni mwe kuza kubishyira ku mugongo de pays voisin kandi et vous êtes les auteurs barabizi service zabo zirabizi zakoze za recherche yari ahantu alors, avoir attesté illégitimité à Tshisekedi, est-ce que c'est un interlocuteur valable? Ça dépend, nous, on va dire, nous, Ariwe. On va dire, nous, Ariwe, Ninde, Ucheneye. Et, vous savez, peut-être, je ne vais pas vous dire par rapport à M23, ni Bishoba Kugirana, Ibiganiro, Nawe. Illégitimité à Tshisekedi. Yabaye légitimé n'abaopposa buri abaopposa buriya nibo bamuhaye ubutegetsi bananiwe kugira ngo bamukwense berekane baprouve la suffisance ibimenyetso barafite ko ila été illégitime illégitimité ye izwi mu mvugo z'abantu ariko ko bakuru constitutionnel na seni baramwemeje ko ariwe président de la république ubu nuva ngo nta wundi wajya kuganira nawe bya Kinshasa atariwe. Alors, c'est que c'est quoi donc Kumenya? Est-ce que Harutiene est bioviganiro? Mon espèce c'est un mot c'est quoi vous avec aho M23 igeze ubuniri en position de force. Je pense niyo ba négocier ahubwo par rapport à huko yo ya négocier Kinshasa.
je pense que c'est ma position. Kuko aho ihagaze imbaraga ifite n'ukuntu ihagaze ni Kinshasa ngo niyo iyikeneye kugira ngo iyishakire une solution. Par exemple pour Goma twarabivuze ko ubu amarembo yose yugarijwe M23 ya Goma ya controller ni kirere ragikontrola n'amazi ubu ni kiseke dukeneye M23 kurusha uko M23 ubu ngubu ikeneye Kinshasa. Alors, il y a illégitimité, il y a le mettre entre guillemets, ou il y a un Katumbi, il y a un Kinshasa, il y a Fayulu, il y a Mukwege, il y a un candidat, kuko kugeza ubu Tshisekedi will rest l'interlocuteur wa mahanga kubirebanya umujyi wa Kinshasa. Voilà. Ok, ngaho noneho tubwire kuri cya kindi cy'impunzi za Amibe n'izitanu n'icyenda ntabwo wagikomojeho kandi bakibajije. Nagishubije sinzi imanza mutanyumvise. Menya ntari impari hari n'ingoro wagisomye ariko ntacyo ubwo wakibajije yiyumvise. Nagishubije nagisubiramo muri make. Navuze ko nationalité uko constitution ya Congo ivuga yaba constitution ya Lurwabu yabaye muri 60 nyuma ya independence yaba constitution ya Mobutu yakoze we wenyine yaba ko accord ya ntuze ya Sand City ya Sing nyose bivuga ko umuntu ari ku butaka bwa Congo muri 1965 Congolais sans Zairois bila bindi byose bazanye ngo barababatse ngo ubwene gihugu kwa ku bwene gihugu ute uri umwene gihugu nta infraction wakoze nta makosa wakoze atuma sinzi nayo makosa wakora sinzi no muri Amerika niba ari umuntu ukora makosa baba ngo bamwatse ngo ntabwo akiri umunyamerika kandi ari nationalité d'origine avuka muri Amerika reka barayiguhaye atari yawe bila byose naje kwerekana ko ni manipulation yakozwe y'abapolitisiye bashaka kwerekana ko ya de Congolais sont pas de Congolais mais c'était en violation de la constitution y'abazayiroise y'abya Lulwaburu y'abana na accords z'abayizo sezemeza ko abantu bose bari ku butaka bwa Congo kugeza 1960 ari abakongomani a part entière donc ibyo bintu byose biba ngo ni bande bahaye nationalité ni bande batayihaye et ainsi de suite, il y a des manipulations politiques juridiquement à base légale et bifite. Mouye mouye fatanga ou ni manipulation, yon nous rachaka kouza nous mouté kano gouche moukarele ko ibra sirazouba à kind. Nao juridiquement, ou mounouwe sari kou boutaka bga kongo. Na jekwere kanako ni yom hounzi. Yom hounzi, yari mazi miya kitano ta yari muri kongo. Juridiquement, yari yemelewe kouba moukongo man. Kuko ubu ngubu hari umuntu wavuye muri Congo nangwa mu Rwanda uri muri Amerika wamaze kuba umunyamerika kuko yamaze yo 5 ans yabaye Canadien yabaye Belge no muri Congo. Congo ntabwo ari ikindi gihugu gitanze gifite amategeko atameze nk'ibindi bihugu ngo impunzi yose iriyo imaze imyaka 5 ifite ubushobozi bwo kugenda kuri ministère intérieur igasaba ubwene gihugu bakayexamina niba yujuje les conditions abumuha et d'ailleurs yumaze 10 ans imanyaka 10 byo biba automatique nta nubwo ujya no kubisaba gira ngo no mu bindi bihugu byose no mu Birigi no mu Faransa niko bumeze iyo hamaze imyaka 10 no stop automatiquement nationalité ba automatique none bazizo mpunzi zageze 5 n'9 zihava 9 n'4 ni imyaka ingahe abakora imibare byihuse ni imyaka 30 ubu se umuntu imyaka 30 kandi byiza umuntu arabonye nationalité uwo muntu wayimwakute donc comprenez que ntabwo je dis que ari rimo ni manipulation zahabaye gusa kugira ngo bakomeze bazana umutekano muke niyo livre d'histoire macro ashaka kubafungura beke ko ni mwebwe les auteurs les dirigeants c'est vous les auteurs y'ikibazo cy'umutekano muke mu kare k'iburasirazuba mwe kujya mubishira mu bindi bihugu. Oxygène n'indi observation itari biaisé nuko abantu bose bahunze icyo gihe muri 94 batashe bari fier yo kuba mu Rwanda bwo kongera kubona igihugu cyabo nta namwe nge nari nabona abantu batashe bakaba très fier nkuko babonye igihugu cyabo sinjya mbyumva cyane iyo argument nago njya nyumva kuko nta namwe nabona
abo bantu bagize ngo baba complexe ku buryo bifuza ikindi gihugu usibye cyabo nago bigaragara nanu na hamwe usibye mbo wenda master p inkunganiyeho kugira abantu banabyumve cyane aba bantu barabarefije muri Congo byari bigoye kubatandukanya natwe mu byukuri twari turi abakavukire hariya duhunga rero igihe twebwe twahungaga hari hariho des questions uratahutse urahunze icyo kibazo batubazaga tugeze ku mupaka ubwiye bavugaga ngo urahunze bakujyanaga mu nkambi bavugaga ngo uratahutse bakubazaga iwanya hukomoka bakakujyanayo sinzi niba mbyemeranye na benshi ariko twebwe duhunga niko byari bimeze mbe oxygène ibyo nibyo nange ndabizi ibyo oxygène uratwumva ndabumva okay bo noneho njyewe rero nigiriye ikibazo ni njye wabaga utarabaza mu byukuri dufite abantu muhire Chantal yari yasabye ko ngagira network nawe zigize ngo kandi ngo rakumbe top kivu kumubaza ikibazo yego niba wari nta kibazo naje mbere rwose genda bara ariko nabazanye profile yatuma utamusubiza inyuma oyo urabona rwose ko aberewe no kurebwa reka tumuhereza ko kanya nakajwe ke ntari kabi rwose ya murakoze ingorane mfise network yanje nimbi for some reason I don't know hey ndamusubije cyane top kivu oxygen kabisa wowe murakoze Chantal karibu uri mu banemera cyane nshobora kumviriza for hours and hours I wish to meet you one day like thank you urakoze cyane ikibazo nashaka kukubaza petite kuba cyose ni byerekeye byo muri Congo ariko ishobora kuba ari out of the topic hari ikintu bigeze kuvuga ngo Congo itin long time haheze igihe last year yego sigurira en profondeur avuga ikintu cha Congo itin yego kubaza ku bantu ba maybe batari kuri ya space rusho kidusigurira amajambo make Congo itin mu resume ha mugacwa ugifatanye na what's happening urabona yuko uko uko wavuze Congo IT that time urabona ko uravye na situation uyu munsi irimo inventory of course atari ku muntu atari ko abantu bashase gufata inguni of course inventory irerekana it has already showed that it's kuri rwego yuko umuntu wese ategezwe kuvuga ati twicarane dukemura ibibazo bihari ushize iyo context ya Congo IT wigeze kuvuga kiriya gihe ni gute ushobora kwikone wewe ari wewe nkuko bakugize nk'umuntu nkuko ari kuravuga ngo kugira ngo amahoro aze muri ya partie de l'est nuko hoba autonomie ya government hakagira mbese birumvikana no kugira ngo ikibazo gikemuke ya Congo itiri wigeze kuvuga jewe numva yuko ubu niho bishira en pratique urashobora kudusigurira rero jewe cyane cyane ke yakintu narakigumanye mu mutima wanjye kandi uwo munsi mbona yuko ya Congo IT wavuze uwo munsi ndabona ko ushobora utangiye kuyibona nishaka kubaza ingene ushobora kubifatanya hamwe ukatubwira ati ya Congo IT nigeze kuvuga fiye last year nuko iri kwiraja mu ngiro ndwakoze nishaka kubaza kandi ebana murakoze cyane na minister turabashimiye space zanyu space the class irimo karimo older and it is smart murakoze kamwe na mugire murakoze Chantal kandi turabakunda murakoze kuba mudukurikira Congo itile navuze icyo gihe ubu niyo yabaye Alliance Fleuve Congo Congo itile niki Congo itile nubango nama province afite ari ya sanka hatunze Congo buriya Congo yose itunzwe na est ni Nord Kivu ni Sud Kivu ni Maniema ni Chopo ni Ituri ni Hotuele ni Bazuele na Tanganyika aya ma province niyo ariho amadouane yinjiriza amafaranga ahagije kira gihugu cya Congo ni douane ya Kasindi ni douane ya hari ya Ituri hari Kasenyi
ni shasha nabunaga nazigikora ni grande barriere ni hari aruzizi ya mbere ruzizi ya kabiri ni kavimvira ni hari ya moba bango iyo mipaka niyo yinjira mu bihugu byinjiriza Congo kurusha bira bihugu bya West kubu ngubu nk'abantu ba Equateur Centrafrique nta kintu bakurayo aba Centrafrique bose ara bangi bose bahahira hari ya zongo urebye umupaka dufitanye na Angola abaturage bo muri Angola ni abaturage bahari ya ba Congo ntacyo bakura ntago abanyangola ntacyo bakura muri iyo mipaka bahananye ariko ibihugu bya est nuba ngo u Rwanda u Burundi Tanzania Kenya Uganda bikorana cyane n'ara ma province ya mvuze bigatuma haba ekonomi ili fluctue ituma amafaranga yinjiriza igihugu niyo itilite ya karakarere ariko nabivugaga nko mu buhanuzi bwo aya Alliance Fleuve Congo bizaza abo baturage baturiye hakuno y'uruzi rwa Congo ariyo AFC ireho uyu munsi yango twigeze tikora na space kuyisobanura aya ma province y'aba bantu aya na ma province arisha Congo ariko Congo Kinshasa ikayakomezamo umutekano muke Nord Kivu umutekano muke Sud Kivu umutekano muke hari muri Chopo twerekanye ukuntu hari ama community atatu bateranyije ubu ngubu nasiga yatemana ituri muzi ntambari hari hagati y'abahema n'abalendu hari aho tuwele muzi ntambari hari y'abambororo n'ibiki bazuwele meme chose Tanganyika ukuntu abapigime n'ababantu barwana hari kandi byose biri instrumentalize na Kinshasa nibo bantu rero presidence ya AFC vuze ati twakwishira hamwe kome espace swahilifone tukareba ukuntu twakwikura muri bibazo by'umutekano muke Kinshasa yadushizemo kandi ari twebwe Congo itile ari twebwe dukontribua amafaranga hagije kuri ya leta noneho akiririrwa akaribwa n'abayobozi gusa ntagire returu itugarukira ngiyo rero Chantal ngiyo Congo itile niyo yahindutsemo Alliance Fleuve Congo ubu ngubu iri gushaka kugira ngo kare karere kave muri amutekano muke karimo biciye muri M23 nandi ma groupe atandukanye Alliance Fleuve Congo tari yashira hanze ifatanyije nayo kugira ngo irebe ko kare karere kazabona umutekano ngibyo rero nibyo AFC iri guharanira kugira ngo iproteje Congo itile koko izabe itile ku baturage bayo ye gukomeza kuribwa n'abantu baturutse handi bo basigare bari mbokoboko ngiyo muri make akamaro ka Congo itile n'ukuntu yahindutse ubu ni AFC ni Alliance Fleuve Congo abaturage baturi hakuno y'uruzi rwa Congo merci Chantal yes urakoze bwana oxygene byukuri ngiyewe iyo umuntu abajije ikibazo cya Congo itile nyampita numba nsubiye mu yindi mundo wagira ngo bambaye nka baba poroso bagiye mu iyereko uko njya numva hari ibintu mpantegerezanyije amatsiko nko kubona njike bamuha mikoro yahunze mu Rwanda ariko cyane cyane nkaba ntegereje nka Congo itile kuyibona kabisa buriya ni ibintu bijya binshimisha cyane yes rero ngiyewe mfite ikibazo Jimfitikiwazo kitari na kimwe, ahubwo ndagenda mbicisha mu mbikubaza. Kijyanye n'impunzi? Kijyanye n'impunzi rwose. Okay. Konye ntago ndi buje kure y'impunzi buriya ndi impunzi. Ewe yewe. Na gardienne nayigiye mu buhunzi. Urumva rero? Très bien. Bo twagiye tugira igihe kirekire cy'uruzerero kuva duhunga kuva tugeze mu Rwanda abandi bagerageza gupushinga ngo basubire muri Congo wenda mbibutseho gatoya ko 2012 witwa General Bauma yarapfuye niwe watumye umugi wa Gicanga usenyuka igihe yaramaze kuharuma mayimayi ya PCLS abantu benshi barahunze biza no kuviramo iriya nkambi ya za Mahama ndetse na za Butare nubwo hagiye hiyongeramo izindi mpunzi ariko
inyinshi zagiye zivuka 2012 igihe umugi wa Gicanga watwikwaga bashaka kumaraho abatutsi ndetse ho byari binini na politize cyane ku rwego abatutsi bitabaje n'abahutu barababwira bati ntabwo turi bupfe muri bene wacu bauma n'abahunde bapanze kutwica ni mudutabare imana yarakoze baratwumvishe rwose ntago babuze kudutabara icyo gihe 2012 noneho ubu ngubu niho bigaragara yuko ibintu nubwo atari bose ariko benshi bagiye binjira mu gatego ka gisegeti ko gusa naho bashyize kwibere ryo kubabeshya noneho yarangiza akabagira akabashyira muri imitwe yabo ngo nabazarendo abenshi bya bisambo byari bibyongukiyemo abafite umutima basanze mu 2023 kuko bazi neza ko urupfu dupfa ari rumwe ntawe ugiza kwica umututsi mu gihe bari kuduhiga twese tuvuga ikinyarwanda ngo asiga umuhutu none ikibazo cyanjye gishingiye aha twebwe twavuye muri Kongo kera dusubirayo ku rwego hari abatuye ku butaka bwacu imyaka imaze kurenga 30 cyangwa se imaze kuba 31 n'umwe na irenga kuva 93 hari abahunze icyo gihe bakava iwabo aho bari bari hakaba ukipe n'abandi bantu kandi itegeko rya Kongo mu 2013 narindi mu rubanza igomba bwana oxygene bakajya bansomera ngo itegeko rivuga ngo umuntu utuye mu butaka birenze imyaka 30 ngo nubwe ngo ntacyo dufite cyo kuvuga ariko bakiyibagiza le sole le tout sola partie à l'état no bakibagiza bakibagiza ko twebwe twahataye duhunze na cyane ko nabo twaburanaga wendi wacu nizakibarizo hariya habereye uri abwicanye abo twaburanaga n'abafite power hariya imirima yacu ihanyura ibiniriya mirima y'abapadiri ureba ya monastery noneho nkavuga nti mu byukuri muri Kongo itire bizaba bimeze bite ese izo mpunzi zo ziza tuvuge yuko Kongo itire itanabonetse abo bana bahunze batyo wenda base batakina hari bazagarurwa ubutaka bwa buti urakoze cyo ni ikibazo cya mbere wende cya kabiri ndakibaza ukoze kunsubiza icyo urakoze muhire cyo kibazo c'est très pertinent ni koko amategeko ya Kongo yemeza ko après 25 ans nyuma baguhereza uko butaka nubwa urabukodesha imyaka 25 ngo iyo utagiye kure nouvelle ubwo butaka wabusubiye mu maboko y'abategetsi donc kuko le sol le sous sol appartient à l'état donc butaka nubwa leta cyangwa rwose yego none kabatu umuntu yarahunze 93 imyaka ibaye 30 yaragiye se ubwo butaka buracyarubwe nangwa ntibukira ubwe yego très bonne question murinzi instrument nakubwiye ebyiri zasinywe hagati yantunze ira accord tripartite na modalité pratique iyi modalité pratique nimo ibi byose byo kubazo baje nimo igisubizo kiri bango abo baturage bazi ko batakaje byabo ubutaka bwabo entre guillemets bwasubiye mu maboko ya leta kuko barengeje iyo myaka 25 bari hanze iyi modalité pratique niyo fait de route leta ya Kinshasa yasinyanye n'igihugu cyakiriya izo mpunzi par l'entremise ya HCR ukuntu abo bantu bazaba traité baje birimo ngira ngo no ikena nzayikohereza ko mfite kopi yayo harimo iki bansemo kuntu hazaba komisiyo ayo ni entre guillemets yatari Congo utile hazaba za komisiyo zo kwevaluwa buri umuntu ubutaka yari afite uko bungana ndetse wari ufite konsesu yawe mirangi wari uyifite se ni iki kivuye ni impati se ni hariya ni zatunda se ni ngungu ainsi de suite alors byamara kuba evaluwe soit izo komisiyo nizo bazashaka insimbura iyo ekonomi umuntu yari afite ni nayo mpamvu bisaba amafaranga menshi ariko HCR n'indi miryango
bamaze bo bari bamaze kuba tayari kubyitegura ukuntu abo bantu bazaba endamunize kugira ngo babone ubutaka bwabo batakaje kuko ntabwo bazagaruka mu gihugu badafite abantu hari za site bateganyije muri wakor abantu bazakirirwamo bamara kwakirirwamo bagomba kubashumbusha bakabahereza reinstallation muri yo reinstallation irimo guhabwa ubutaka bushya swat bungana nubwo bari bafite nangwa buriho n'inyongera ibyo byose byamaze kuba diskite muri ayo manama ope technique icyo nyicyo ntabwo ari ikibazo cyo kwibaza guko muri intuza muri modalite pratique aba technicien ba sere b'u Rwanda na Congo babiganiyeho uko abo bantu bazatuzwa n'ukuntu bazasubizwa mu byabo nangwa bazashumbishwa ibyo batakaje ari kukira aho ndashamikira makandi kantu babare no kukajugunyamo kandi ariko nubwo tutari mu rukiko mvuge kuri bene wacu ndetse ndaguha ningero uramba barangye ndabavuga mu mazina ndatanga ingero nka ba dunia babaye abambere mu kuza bakaka n'abaturage imirima iyo mirima bakanayigurisha ku buryo ki ujya no kuburanya umuntu akakubwira ngo naguze na kanaka kandi kanaka nawe ntihari mukwe ibyo bintu mu byukuri ubona byakemuka bite komereza wabivuze neza ko tutari mu rukiko ariko iyo habaye ikibazo byo gucyura impunzi habaza ibyo bita za commission da reconciliation za commission zishinzwe gutuza abantu kuzana imibereho myiza y'abo bantu abo ngabo bafite strategy bazabikoramo kandi nabo ntibaza bacyura ibyo byose batari babyiga bamaze kubyiga taje terasurke hari commission zimwe nzizakozwe kandi bamaze kubitegura bitazagizana n'impagarara na ntoya byo kuzana ngo dunia yakoze ibi dunia sende individi ntabwo ari leta kandi leta irahari niba leta zarasinyanye amasezerano ashoboye kujya mu bikorwa ntabwo NNDVD ngo ni muhire ngo ni kanaka ngo ni oxygene yatuma ibintu bitaba ibyo ngibyo nta inquietude yabihari cyatuma abantu batinya ngo ibintu byabo bazabizimiza iya core modalite pratique en tout cas ishubije icyo kibazo neza ni ya core tripartite isomye neza ibyo bintu byose byamaze kuba defini uko bizakemurwa bitazanye amakimbirane ayariyo yose sase ukahu Congo itile itabaye na iramutse ibaye ubwo nayo izuko niza definisi uko izatuza abaturage kandi nizere kuzatahuka wese azagaruka mu bye akabona wenda n'ibisuma n'ibyo yasize ndi namba 1 sage prevoratire kwa yo makuru tu yafite ndi namba 1 mu bazata none reka nkwibarize ikindi kibazo cyakaka ni karibu yes uyu munsi turamutse Congo itire ibayeho kandi koko reka twizere kwizabaho kuko abayitekereje sabaswa kandi ntibabikoze bonyine ndabashimira nabagabo ngira ngo watangiye kutubwira Congo itire AFC itaraza mbanza kugira ngo hari umuntu twigeze tubiganiraho ndavuga ndi uyu mugabo yaba ari umuhanuzi hari nibyo bishoboka kuko niba atari we wabikoze n'umuhanuzi cyangwa abaho bikorerwa tubigira blague nyine turaseka ariko mfite ikibazo uyu munsi kubona dufite ikibazo cy'abaturage muri Congo wenda nka M23 iri hariya iri kuturwanirira ikibazo cyanjye gishamikiye mu tubazo tubiri a icya mbere utekereza iyi uku guhunga kw'impunzi muri Congo zikajya mu Rwanda zikajya mu Buganda Tanzania South Africa no harabariyo so Ethiopia n'ahandi n'ahandi bagiye bakwirakwira ku isi hanyuma akaba ariho bari gukora bari ku backinga bakagaruka bakaza kurwana hariya ese abasigaye mu nkambi niki ubona bakwiriye gukora kugeza uyu munsi n'abandi batari mu nkambi bageze muri Amerika bakagera Burayi n'ahandi niki ubona bakwiriye gukora ku rwego mobilisation igenda ikagera ku rwego rwo hejuru icyo ni kimwe icya kabiri kuri ako kabazo ese birashoboka yuko niba dufite ikibazo cy'abaturage hariya bene wacu bari mu makambi IGHR itaraje muri zo kuko uri kutubwira ni ku rwego rw'ibihugu n'ibindi ariko reka twivugire twebwe turi kurwana hariya dukeneye ko impunzi zacu zitahuka vuba vuba turi kuzirinda kwicwa n'inzara mu nkambi
none twebwe twabikora dute kugira ngo izo mpunzi zigaruke noneho zize nibura tujye tunafata n'ahantu ariko zihaye urakoze muhire urakoze ku kibazo bajije Kongo ubukene ubufite nuko Kongo idatuwe Kongo ni igihugu kinini urareba nk'iriya province ya Nord Kivu ifite hafi birometre 60,000 kilometre kare province ya Nord Kivu bango tuyifatanije ni Nord Kivu yonyine n'u Rwanda inshuro ebyiri abaturage batuyemo ni bake cyane kuko yose ni amashyamba ugiye nkara Walikale ukava hari Kalembe uragenda kugera Ipinga nk'ubu ngubu ushobora guhasanga nta n'abaturage n'igihumbi barimo hari ibirometero bisaga ijana na kangahe kuva Ipinga ukazagera Iwalikale centre nta nzu n'imwe uhora nayo n'amazi n'ibishyamba gusa Kongo ntabwo ituwe n'abantu bayirwanira ngo bazobotora bango mabele na bango en tout cas sauf manipulation uzaje mu ndege uve Kisangani urinda ugera ahantu ugera Kikwiti nibwo wongera kubona inzu iyo uri mu ndege ubugiye birometri igihumbi mu ndege nta nzu ubona ari ishyamba n'ishyamba gusa c'est ça le Congo iyo ufashe imodoka rukava hariya ikinshasa ujya Matadi ugenda ni ku muhanda ukagera ahitwa Kasanguru ukagera Kipese ukagera Mbanzangungu ukagera ntuza Matadi ni ku muhanda naho iruhande n'ibishyamba gusa Congo centrale c'est la forêt et la forêt nta baturage bayibamo urumva yo mabele bavuga ngo barabatwaye rero umujyi wa Kinshasa wonyine ufite ubu miliyoni zisaga 15 z'abaturage